Karya ambiye. Ukunda ndi Ivan? Cyane, nanu wa musimbura. Eh. Bina no mereka giteho. Nuko rwose nditeguye nakora igishoboka cyose. Bemango za mama, bemango za data. Mwegera hino mu mfashe. Reka wishyize imbere nguriza makwe zanjye nguzarungura umukobwa wanjye ndakubwiza uko ni ijuru rya manuka rikagwa hasi hari kandagira hose ntushobora kurongora umukobwa ariko sisha kombona uzazira no busa waritse umukobwa wawe aha yatera bwo wanda rimenyere ryo rya musaza urani ko ateye rwose nago yana akabonye uzigurira akabonye nga papa no waya akabonye simbas Aku nasi merana papa, mana tu papa aku? Cacakan awak, biasa kau menjadi orang yang mulu. Mulu bazar, nazar yang sore-sore.